Ngo ndi icumu ry'ubucunzi rizira gucuka, abacuzi bacuze umuheto wanjye so vuba n'ubukombe, nawe uramvuye imwurire mu nyana z'inyambo. Ngo ni umuhungu Imana yagabiye inganzo, inganzo imushimye nawe mugira inganzwa. Ngo ni umusizi Tuyisenge Olivier na Delisi Mukazi bari hehe? Kuva kera na kare twakuze twumva ingendo nyinshi za hato na hato, bamwe bakagenda abandi bakaza. Ibyo nkabyitegereza bikantera kwibaza ibibazo byinshi ntabasha kwisubiza. Ni nka buriya se bari hehe? Ariko mu kwibaza kwanjye ngatinda kuri iki: ni kuki yagenda akagenda uwo dukunda twishimira bidashira? Ngashoberwa cyane, ngahera mu gushushanya ibyo bishushanyo. Byibura se nemere ko ntawe. Byibura se bari hehe ngo tubasure, duseke, tubasange, dusabane? Amatsiko anyishe, mbaza nyogokuru, mama na marume: "Abo bose bari hehe?" Ati: "Baragiye." Nkumva rwose umunsi namenye iby'urwo ruzinduko nzabasura, nkarara, bakancira ya migani imwe yose bagiye batanciriye. Ngo ndangishije ati: "Shwida." Mpura n'umusore usa n'usobanutse. Agasobanura adasobanya: "Tuzabasanga mu Busanza, Nyamirambo na za Remera n'ahandi." Arambarira burira, ntaha ntemeye. Numva rwose aho bigeze nyakwipfira, ndarushye. Ngaho ibi, ngaho biriya, ndazinduka ndahagera, ariko ndambirije ku ndago. Ndahagera ndazenguruka, imbema ya bino bararyama ntibabyuka, ndumirwa rwose. Reka nicare kuri iki gituro nubwo ntatuje. Nishaka rirase rirenge, sintantanyuzwe. Bari hehe se? Mbese ni hano? Kuko numva ngo bagicuka iwabo bacumbikiwe kuri iki gicumbi. Ngaho rero uzi kurangurura yangurije, akabahamagara bakaza, bakandura, bakandamutsa. Mbese bari hehe? Bakambwirira mama ko yasize ubu yasobanukiwe, agusanze ngo umusuhuze, umwegere, muganire. Narategereje ndaheba, ngeze aho rwose mpitamo gutaha. Nta natuje, nta nitonganya, ninasomye ibyanditswe byinshi, mbura ibimpungabanya, mbona ibimpumuriza, ngo ko hariho umunsi usumba iyindi tuzabona ba bandi bose twabuze tukabahomba by'amaherere. Ariko se nk'ubu bari hehe koko? Ni ikuzimu, ni mu ijuru, cyangwa ni muri purigatori hamwe njya numva? Ndabakumbuye cyane. Ariko se kandi ndimo ndasiga, ariko se mvuye mu busizi wabona ibyo unsubiza? Nakuze nabi, ntabona mama, ntabona data, nyogokuru ambeshya. None bari hehe ko amarimbi nayazengurutse, ko aho nsigaje ari ikuzimu no mu ijuru? Nahabonye imisaraba, mpabona amakaro, mbe n'ubundi hasa n'ahadatuwe. None babayeyo bate? Ntibakubura mbese? Yemwe bantu bino, njye ndarushye, ndatashye. Njye niba mubahishe rwose, ndarushye, ndatashye, ngiye ku rusengero, nimbabura ndarekera. Ariko se nk'ubu mwansobanurira aho tubura dukunda nk'ubu koko ubu bajya hehe? Nanjye uko undeba ubu ndagiye rwose, ndambuye guhamagara utanyumva, usa n'uwasuzuguye. Erega ubu ni ubusizi, ni ikibazo nyacyo, ntimumbone nabi. Bari hehe? Yewe mwokabyara mwe, iki kibazo cyanziye, cyanzambije bikabije, ntakibajije bihagije, none mbuze umuti. Reka ntahe ntuze, uzakibona azampamagare rwose, duhuze, duhure, dusome kamwe, akimbwira nanjye nkibwire n'abandi. Bari hehe?